Kubitsa amafaranga. Giho, ibaza abamotari ako, Giho. Ni inkuru zirimo abamotari. Ugenda twe watubanguriye mu bamotari, mu banyama, abantu bose bo mu muhanda, abakora iki? Ubundi ufite ikihe kibazo? Kandi n'ikindi gihe ukankubwiza ukuri, sibyo? Utazongera uzana ubwo busutwa bwawe bwo wumvisha ahantu hose. Njyewe duhuzwa n'iki? Akazi. Niba unzaniye akazi, niba ntabwo wamaze kugakora, that's on. Ibintu by'utugambo twawugira turi aside, ntabwo mba nkeneye kubyumva. Ariko nyine uretse ko ari amakuru numvanye abamotari. Ubwo muri make wayemeye, washyize muri uwo mutwe, ushyira muri Oya. Logique, mu bwenge ufite bwose, sense eshanu ufite byose uzishyiramo, wumva ko ari byo Cedric yatanze mushiki we kugira ngo ubwo butunzi bwabugumane. Kandi rero ndimo ndakubwira ngo ibaze, ndi kwibaza nkakubaza. Jye wimbaza. Noneho kuko ibyo nkahita ntekereza nk'ubu Ako Giho. Boss wanjye aramutse yarabikoze agatanga mushiki wiwe, ubu koko nibyo aba ari amahano? Nibyo bintu nari ndi kwibaza. Ntago njyewe. Reka nkubwire, umuntu yo kuto yakwica. Uva nkubwire, sibyo? Ntago Gusa reka nkubwire. Ntago njyewe nakubitwa n'inka, ntabwo zigikubitwa. None se ubwo uba wumva udakeneye gukubitwa bitewe numvishe n'ubugambo? Amakuru yo mu bamotari None se umuntu nkayazana nkawe wizi kuko ni umuntu wo kugenda mu bamotari, yumva ibintu barimo baravuga, ukaza uzanira n'utwo tugambo koko?